mu mwijima w'ibihe bya kera, mbere y'uko amateka yandikwa ku mpapuro, mbere y'uko ubwami bukomeye busenyuka hakubaka ubundi, hari inkuru z'ibiremwa byatumaga abantu benshi bahagarara imitima. Bavugaga ko ibyo biremwa byari bifite ubushobozi bwo kuguruka mu kirere bigacira umuriro, bigatwika imisozi yewe n'ibibaya, byasaga n'igicucucucu cy'urupfu. Amaso yabyo yabengeranaga nk'inyenyeri z'umwijima, amajanja yabyo akanyanyagiza ubwoba kandi agatanyaguza buri kimwe cyose gihumeka. Naho umwuka byahumekaga ukaba umuriro washoboraga guhindura icyo ari cyo cyose ivu mu kanya nk'ako guhumbya. Ibi biremwa bizwi cyane mu mateka y'isi nka dragon cyangwa se ibinyamaswa binini bisa nk'inzoka, ariko kandi kikaba gifite amababa manini cyane, amajanja nk'ay'inyamaswa z'impigi, ndetse n'uruhu ruriho amagaragamba akomeye cyane ku buryo nta cyapfa gutobora uruhu rwacyo. Mu mateka y'ibihugu byinshi kuva mu misozi y'Ubushinwa ukagera mu Buperesi ukazenguruka Uburayi bwose, dragon yagaragaye nk'ikiremwa gikomeye kurusha ibindi byose. Mu Bushinwa dragon ntizafatwaga nk'igisimba kibi, ahubwo yari ikimenyetso cy'ubwami, amahirwe n'imbaraga zidasanzwe. Abami bayitiranaga amazina, abaturage bakayubaha nk'umurinzi w'ikirere n'isi. Kugeza n'ubu mu Bushinwa bizihiza umwaka wa dragon, ariko mu bindi bice by'isi dragon yavugwaga nk'igisimba giteye ubwoba, cyarindaga ubutunzi bwihishe cyangwa kigatsemba abaturage, aho cyafatwaga nk'irimbukiro rya rubanda. Ariko kugeza n'ubu dragon zifatwa nk'imigani yabayeho kuva kera. Hanakinwa amafilime menshi yinjije agatubutse kugeza n'ubu, nk'iyitwa The Dragon Fire. Ese ibi byose byaba byarashingiye ku gitekerezo gusa cyangwa ni inkuru z'ukuri zabayeho? Igitangaje ni ukuntu izi nkuru ziboneka mu bwami butandukanye cyane, n'ubwo amoko yabwo atigeze ahura na rimwe. Ese byashoboka bite ko abantu batiwe ku migabane itandukanye bose bavuga ikiremwa gisa kandi gihuje ibimenyetso? Ese hari icyo babonye cyabateye kuvuga izi nkuru, cyangwa se dragon yaba yaraturutse ku bisigazwa by'inyamaswa za kera zamenyekanye nka dinozoro? Ese koko niba dragon zitarabayeho, ninde wasize ishusho yazo mu nzozi z'ibisekuru bitandukanye? Ese koko niba zarabayeho, niki cyatumye zihunga isi yacu zikazimirira mu mwijima w'ibicu? Muri iki cyegeranyo tugiye gukurikira ibimenyetso byasizwe n'ibihe, turanasesengura imigani, amateka, ubushakashatsi ndetse n'amabanga akomeje guteza impaka kugeza n'uyu munsi. Ese koko dragon zabayeho? Niba zarabayeho, niki cyazibayeho zikazimira burundu? Kuki zazimiye ntihagire ikimenyetso zisiga inyuma? Ese niki gituma nyuma y'imyaka ibihumbi izina rya dragon rikomeza kugaruka, rigateza igihunga ndetse n'ubwoba mu mitima y'abantu? Iyi ni inkuru y'ikiremwa cyabaye ikimenyetso cy'ubwoba mu mateka yose y'isi, inkuru ya dragon. Iyi ni Rwanda Intelligent Mind. Kora subscribe, like, share and comment ukomeze kuryoherwa n'inkuru zicukumburanye ubuhanga tubagezaho. Naho nge mugiye kubana nitwa Turatsinze Dominique. Ikaze. Niba hari ikiremwa kigeze gutegeka ibitekerezo bya muntu kurusha ibindi byose, ni dragon. Mu migani ya kera dragon ntivugwa nk'inyamaswa isanzwe, ahubwo ni nk'inyamaswa ifite imbaraga zidasanzwe zirenze ubushobozi bwa muntu. Bavugaga ko dragon yari ifite umubiri muremure umeze nk'uw'inzoka, amajanja akomeye yashoboraga no kumenagura urutare, ikagira amenyo atyaye nk'ubugi bw'inkota, ndetse n'amaso yabengeranaga nk'umuriro uri mu mwijima. Mu nkuru nyinshi zo mu Burayi bashushanyaga dragon ifite amababa manini cyane ashobora gutwikira ikirere cyose. Iyo dragon yagurukaga, buri gukubita kw'amababa yayo kumvikanaga nk'inkuba zikubitira mu kirere, maze abaturage bagahunga mbere y'uko bayibona. Mu Bushinwa bwa kera ho dragon ntiyari ikimenyetso cy'urupfu cyangwa se umwijima, yari ikimenyetso cy'ubwami, amahirwe n'uburumbuke. Bavugaga ko yagenzuraga imvura n'inzuzi, yewe ikagenzura ibihe by'umwaka. Iyo amapfa yabaga menshi, abaturage basengaga dragon ngo yongere gutanga imvura. Igitangaje kurushaho ni imyitwarire ya dragon yo mu migani. Hari abavuga ko yari inyamaswa y'ubwenge buhambaye, ishobora kuvuga no gutekereza nk'umuntu. Abandi bayivuga nk'igisimba cy'uburakari kitagira impuhwe, cyashoboraga gutwika imidugudu yose kubera umujinya. Mu migani myinshi yo mu Burayi, dragon yarindaga ubutunzi bwinshi bwihishe mu buvumo cyangwa se mu misozi. Abami n'abarwanyi benshi bavugaga ko bahanganye na dragon kugira ngo babohore abaturage cyangwa se begukane ubutunzi yabaga irinze. Ariko se ubushakashatsi bwo buvuga iki? Mu kinyejana cya 20 abahanga benshi bagerageje gushaka inkomoko ya dragon. Bamwe batekereje ko imigani yayo yaba yaraturutse ku magufa ya dinozoro yabonwaga n'abantu ba kera. Iyo umuntu yabonaga igufa rinini cyane cyangwa se igihanga gifite amenyo manini, byari byoroshye gutekereza ko ari ibisigazwa bya dragon. Ibi byemejwe nuko mu Bushinwa hari aho amagufwa ya dinozoro yamaze imyaka myinshi acuruzwa nk'amagufwa ya dragon mbere y'uko siyanse isobanura ibyo ari byo.
Nubwo bimeze bityo nta gihamya ya siyanse yigeze yemeza ko dragon yabayeho nk'inyamaswa nyakuri. Nta magufa yayo yigeze aboneka, nta n'ibisigazwa by'amababa yayo cyangwa se ibindi bimenyetso by'ubuzima bwayo byigeze bivumburwa. Kuri siyanse dragon iracyafatwa nk'umugani, ariko kuri miliyari nyinshi z'abatuye isi dragon ikomeza kuba ikiremwa gifite umwanya udasanzwe mu mico no mu mateka ya muntu. Mu gihe cyacu dragon ntabwo ikiba mu buvumo cyangwa se mu misozi nk'uko byahoze mu migani. Yimukiye mu mafilime, ibitabo ndetse n'imikino ikunzwe cyane. Muri Game of Thrones yabaye ikimenyetso cy'ubutegetsi n'intambara. Muri How to Train Your Dragon yabaye inshuti y'umuntu. Muri The Hobbit Samauji yabaye ishusho y'ubugugu, ubwenge n'ubwoba icyarimwe. Nubwo uburyo igaragaramo bwahindutse, igitekerezo nyamukuru ntikigeze gihinduka. Dragon ni ikiremwa kirenze imipaka y'ibisanzwe, kandi ahari niyo mpamvu gikomeje kubaho kugeza uyu munsi. Kandi dragon si inyamaswa gusa yo mu migani, ni ikimenyetso cy'ibanga. Ni ishusho y'ibintu abantu bifuza gusobanukirwa ariko ntibabone ibisubizo. Ni uruvange rw'ukuri, ubwoba n'inzozi z'amayobera. Kandi igihe cyose abantu bazakomeza kwibaza ibiri mu mwijima w'amateka, izina rya dragon rizakomeza kumvikana nk'urusaku rw'amababa y'ikiremwa kitigeze kiboneka, ariko nanone kitigeze kibagirana. Siyansi itubwira ko nta gihamya gifatika irabona, nta magufa yayo yigeze avumburwa, nta bisigazwa byayo byigeze byemezwa n'abahanga. Ku ruhande rumwe dragon isa n'ikiremwa cyavutse mu bitekerezo bya muntu, cyubakiye ku bwoba, inzozi no ku mayobera y'isi ya kera. Ariko ku rundi ruhande ari ikintu gitangaje kidashira. Kuki inkuru yayo yagaragaye mu mico itandukanye yo ku isi? Kuki nyuma y'imyaka ibihumbi abantu bakomeza kuvuga dragon, bagakomeza kuyishushanya ndetse no kuyitekerezaho? Birashoboka ko dragon itigeze iba inyamaswa nyakuri nk'izindi zabayeho ku isi, ariko nta washidikanya ko yabayeho mu mateka y'ibitekerezo bya muntu. Yabayeho mu bwoba bw'abakurambere bacu, mu migani yabo no mu ndirimbo zabo. Yabaye ikimenyetso cy'ibanga umuntu ahora ashaka gusobanukirwa ariko ntabimenye neza. Ahari amayobera nyakuri si ukumenya niba dragon yarabayeho. Ahari ikibazo gikomeye ni impamvu ikomeje kubaho mu bitekerezo byacu kugeza uyu munsi, kuko rimwe na rimwe imigani ikomeye bifite ubuzima buramba kurusha ukuri kwabyo. Iyi ni Rwanda Intelligent Mind, aho dusesengura byinshi bisa n'ibicanganye kuri iyi si nzima bigacanganyikisha ubwonko bwa muntu. Kora subscribe, like, share and comment ukomeze kuryoherwa n'imizingo y'ibyegeranyo ndetse n'inyandiko zicukumburanye ubuhanga tukugezaho. Naho nge ndi Turatsinze Dominique.